Erega iyo ufite umutima we nta n'ikintu wagira. Ubu se Imana ntikwisubirije? Reba iyo modoka, ninde muri mujyi wa Kigali uyifite? Noneho baje Simba imodoka. Uzwi hano nanjye kukubwira, baje ahita avuga ati: "Mva noneho ubu host rero yaragiye, amafaranga y'abagabo arayakusanya, arayarya koko, noneho yabirambitse hasi." Bo ni abagabo bagira Yego da. ngo bagure izo Range Rover. Njye ushobora kuba uri imihanda kugira abagabo b'abakire. Yesu we! Njye ukuntu abakobwa b'i Kigali bagira Cyakoze abagabo. urabakosoye muya. Ufite umugabo uzi ko nyine amafaranga ava mu bagabo, shena hari umurusha ntiyagiye Nigeria, nta umugabo batahuye. Hari umuntu Iyo Range namubonye pe. Rover iri he? Iri hehe? Ntiyagiye akitunarika kugira ngo abone Benz, ko niyo yabuze Benz cyangwa buriya baba Erega nta n'imvura idahita. Nese ubundi bari kuzaguma muri ubu buzima bwo guhostinga, bwo kugira iki? Nta mvura idahita, Ndakubwiye chéri ngo wanjye. Disemba njye Iyo uri nzajya njya kubona mu kabari ari uko ako kabari kamwe byibuze miliyoni 2 ku ijoro ririmo. Urabeshya, kandi bazaziguha kwa kuntu ukunzwe. Njye Mana, urakunzwe, bazaziguha, bazaziguha abantu benshi, ndabizi. W'abantu muhura nabo ni abakobwa ati: "Uriya mukobwa turamwanga." Urashaho sha, wapi? None barakuvuga nawe atanakuzi, baragukunda, ni ukuri kw'Imana muya, ntabwo nakubeshya. Njye abo duhura Ni sha ukuri niba ari pe. uko nziranye wenda n'amasire. Abakwanga ni abaslay queen. Ibisire, ni ibisire. Ese twakwanga tuguhora iki? Hari ishyari tugufitiye? Hari ibintu turi guhanganiramo nawe? Dore n'undi wabanje kujya nyanga, ariko abona aho kugira ngo like failing. Rero ikindi kintu cyose Brian arusha, ni nacyo cya nyuma arusha aba DJ cyangwa se abandi bantu bakorana nanjye. Brian buriya ni umubyeyi. Yego, ni Wabyanga, umubyeyi. wabyemera, Ni Brian ni umubyeyi. umubyeyi. Tujye twemera, iyo ni fact iriho, nta kintu Nta kizabikuraho. cyabikuraho. Brian afite umwana urenze umwe, barenze babiri, barenze batatu. Kandi iyo uhaye akazi w'umuntu nka Brian, niho imigisha ihereza. Cyane rwose. Tutitaye, dore ko iyi social media igiye kuzadusaza abantu bose. Social media, social media. Ngewe ibintu byose ndavuga ntitaye kuri ibi n'ibi cyangwa iki n'iki. Uyu muntu, so Brian ni umubyeyi, aho uzajya unamubona ushobora kukimuha respect nk'uko wubaha mama wawe wakubyaye. Nk'uko, kuko aba twese twaravutse dufite abamama, nk'uko uzi wubaha umubyeyi, Brian aba ari kuzajya umwubaha. Ntuzamwubahe nk'umu DJ, ntuzamwubahe nk'ibiki bindi byose akora, ntuzamwubahe nk'umuhost, ntuzamwubahe nk'umupromoter, ntuzamwubahire ikindi kintu. Uzashyiraho respect ko ari umubyeyi. Yashize abantu hano, yashize umuntu ku isi, afite n'abandi areberera barenze Ese umwe. Jia, uzi ko biriya bintu Brian akora nanjye ubwanjye nabishoboye? Voilà. Uzi ko nawe utabishoboye, wowe Ntabwo twicaranye. nabishobora. Nta muntu ubishoboye. Ntabwo nabishobora. Nawe Uzi gufata umwana urenze umwe, babiri, batatu, bane, batanu? Oya. Ha. Njyewe sinzi umunsi twigeze kubona umwana Kaka natora agapiri. Oya, nundi twabonye gutya ku muhanda, nari ndi kumwe nawe. Ngiye kubona mbona, ibaze kubona umuntu w'umukecuru nka Brian aturitse ararize. Ntambwe byawurijijwe n'iki? Ngo mani, ngo mani, ngo mwese bimeze bite? Nibwo yansobanuye, tubona akana namwe nyine wirira, reka tugire ikintu tumufashe ko reka kurira. Ngo mani, ngo bino bintu, ararira. Namwe asha uri Bria, uri gukungura. Oh, Bria, mbabarira, sinzi ko tugiye kumubabarira, ngo ariko ngo biba bibabaje, ngo bari ngo muya so Iyo, umuntu turi umeze gutyo, gukungura. umuntu ufite uwo mutima, ni ukuri Mana yanjye, Umutima biriya afite bintu ugirwa na bake. Ntabwo Ugirwa natwe na bake tubishoboye. rwose ya. Simbishoboye, ntubishoboye, nawe muntu udukurikiye ntubishoboye. So Brian, njye mfite impamvu nyinshi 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 zituma.